Abayo TV. Tugiye kubusiga, mureke dukorere isi nka benda kuyivamo, mureke dukorere ijuru nka benda kuritaha. Umva amakuru, ubukode bw'isi turabusize, n'ukuri rwose burarangiye. Uwaduteguriragaho kuzaba yatumenyesheje yuko yarangije, amazu yacu mu ijuru yaruzuye. Muhumure rwose turatashye, turi hafi yo kwambuka tugasiga isi yo tukajya kwibera aho Yesu yaduteguriye, mu mazu meza y'igiciro atari nk'iri cumbi turimo. Umva, ubukode bw'isi turabusize, n'ukuri rwose burarangiye. Uwaduteguriragaho kuzaba yatumenyesheje yuko yarangije, amazu yacu mu ijuru yaruzuye. Muhumure rwose turatashye. Sunashimwe cyane itorero, turatashye. Dore byagiye bihanurwa kenshi, byagiye bivugwa kenshi, ariko reka mbabwire, mureke twitegure tumenye ko umugeni agiye gutaha. Yesu nashimwe. Umva andi makuru, nitugera mu ijuru tuzabona amahoro. Umva, gupfusha birangiye, kurira bikuweho, ntabwo tuzongera kubabara ukundi. Ubukode bw'isi turabusize, n'ukuri rwose burarangiye. Uwaduteguriragaho kuzaba yatumenyesheje yuko yarangije, amazu yacu mu ijuru yaruzuye. Nimuhumure rwose turatashye. Yesu we, n'ukuri torero turatashye. Byagiye bihanurwa kenshi, byagiye bivugwa kenshi, twagiye tubirota mu nzozi, twagiye tubibwirwa kenshi. Ijambo ry'Imana rirabivuga na Bibiliya irabihishura, ariko reka mbabwire, n'ukuri torero turatashye. Dore iyi si tubabaza turayisize, iyi si tugora turayisize, iyi si y'imibabaro turayisezeye. Umubiri na Satani turabibwiye ngo bayi, turatashye. Reka mbabwire, ijuru turatashye. Yewe, nimwumve ijuru tugiye kuritaha. Umva, turatashye n'ukuri. Inkuru yabaye impamo, abari mu mwuka bo barabibona yuko mu gihe isi irangaje abantu ibashuka, bakaguma kuryoherwa nayo. Itorero twebwe turatashye, turatashye n'ukuri. Inkuru yabaye impamo, abari mu mwuka bo barabibona yuko mu gihe isi irangaje abantu ibashuka, bakaguma kuryoherwa nayo. Itorero twebwe turatashye, ubukode bw'isi turabusize, n'ukuri rwose burarangiye. Uwaduteguriragaho kuzaba yatumenyesheje yuko yarangije, amazu yacu mu ijuru yaruzuye. Muhumure rwose turatashye. Yesu nashimwe. Yo, ijuru turaritashye, ijuru ryahumuye. Reka mbabwire, Yesu we, iyo ntekereje iby'i Kanani, urukumbuzi rwenda kunyica, mera nk'umwana ukumbuye iwabo niwutabasha kwihangana. Iyo ntekereje iby'i Kanani, urukumbuzi rwenda kunyica, mera nk'umwana ukumbuye iwabo niwutabasha kwihangana. Amakamba tuzambara arahari, amakanzu tuzambikwa arahari, amazu tuzaturamo arahari, ibyicaro byarateguwe. Amakamba tuzambara arahari, amakanzu tuzambara arahari, amazu tuzaturamo arahari, ibyicaro byarateguwe. Yesu we, umva, dore igituma nkumbura iwacu. Amakamba tuzambara arahari, n'amazu tuzaturamo arahari, ibyicaro byarateguwe. Kandi n'umukunzi wanjye Kristo, n'ukuri arabizi yuko nkumbuye, n'ukuri njye ndakumbuye iwacu, n'ukuri ngiye kwitahira. Yesu we,
uzampa iherezo ryiza ry'abakiranutsi, kandi sabiye n'umuntu urimo kumvira ijambo, n'ukuri nawe urimo kumva ibi bintu, ndakwinginze ngo uharanire kuzagira iherezo ryiza ry'abakiranutsi. Dore igihe kiratwegereye, dore agakiza karatwegereye, dore gucungurwa kwatsu asohoye, dore iherezo rya byose riri bugufi. Umukwe aje gutwara umugeni, ndagira ngo mbabwire ngo nimwiyarure, yemwe nimwiyarure, mumenye ko iherezo rya byose riri bugufi. N'ukuri tugiye kuruhuka, igihe kirageze ngo umugeni aruhuke, igihe kirageze ngo umugeni atahe ijuru, igihe kirageze ngo umugeni asige isi n'umubiri na Satani. Reka mbabwire, ubu butumwa mwibwihererana, kandi nimba utarakora subscribe kuri iyi channel, ndagusabye ukanda hasi mu ijambo ritukura subscribe, ubundi uzajya uhita ubona akantu kameze nk'inzogera ugakandemo. Ubundi uko dushyizeho ubutumwa bushyashya, uko dushyizeho ubuhanuzi, cyangwa uko dushyizeho ubuhamya bw'umuvugabutumwa runaka, uzajya uhita utanga abandi kubona. Nihazaho na filime za gikristo, uzajya uhita uzibona. Nihazaho indirimbo z'abahanzi baririmbira Imana, uzajya uhita uzibona. Erega reka mbabwire, YouTube irimo iravuga ubutumwa, YouTube irimo iranyurwaho ibintu byinshi, abamamaza iby'ubusambanyi baranyuzaho, abamamaza ibindi bintu byinshi bigacaho, andi makuru nayo utamenya nayo agacaho. Ariko reka nkubwire, aho kugira ngo utakaze umwanya wawe ku bidafite umumaro, ndagusabye nguze, ngwino dufatanye, ujye kuri YouTube wandikemo ijambo Abayo TV, ubundi ureho ubutumwa buriho, ureho ubuhamya bw'abakozi b'Imana, ureba abantu Imana yagiye ivana kuri ikabageza kure, urebeho kugira neza kw'Imana, urebeho ijambo ry'umunsi, urebeho n'ikiganiro cyitwa umunota w'ubugingo, maze tumenye uko dukwiriye kubana n'Imana neza. N'ukuri nabonye nta muhanga w'uru rugendo, nanjye nkubwira ibi ngibi, nkeneye inkunga y'amasengesho, nkeneye gufashwa n'ijambo ryawe, nkeneye kumva iby'Imana ibwira, nkeneye kumva ijambo ry'Imana. Birashoboka ko hari ijambo ufite muri wowe, birashoboka ko ufite ubuhamya bwafasha abantu, birashoboka ko hari iby'Imana yagukoreye ukifuza kubisangiza isi abantu ngo babimenye. Ndagusabye twandikire, cyangwa suze uwandika hasi muri comment, ushyiremo nimero yawe utubwire, ubundi tuzagufashe kwamamaza ubwo butumwa. Kugufata video n'ubuntu, no kubishyira kuri YouTube n'ubuntu. Icyo dushyize imbere ni ukugira ngo ijambo ry'Imana ryaguke kandi rigere kuri benshi, maze umubare w'abarimbuka ugabanyuke, ahubwo benshi bazabona ubugingo, benshi bakizwe, benshi bahinduke, benshi bamenye uru rugendo turimo, benshi bamenye umwami waducunguye, benshi bamenye aho dukura ineza y'Imana, benshi bamenye aho uburuhukiro buri, benshi bamenye mu rukiko rw'abera, benshi bamenye mu butabariro bw'abera, benshi bamenye aho Imana isanga abantu bayo. Nicyo dukeneye muri iyi minsi. N'ukuri ndagusabye, ngwino wibyihererana, ngwino tukorere Imana tugifite uburyo, kuko igihe kiraje kandi kirasohoye. Ngabizeye umwami Imana by'ukuri, tujye guhembwa. Abihanganiye imiruho n'imihate y'iyi si, tujye kuruhuka twibaniye n'Imana Data wa twese. Ndatuje mwebwe ntimutuze, Uwiteka Mana ishobora byose, ndagushimye kubwira ijambo, ndagushimye kubw'ubutumwa utambukije. Uwiteka, reka umuntu ukurikira buno buhanuzi cyangwa rino jambo rinyura kuri icano yitwa Abayo TV, reka Data buje umukomeze, kandi ibi ntibigace mu gutwi ngo bihinguke mu kundi, ahubwo reka bitubere impamba n'urwego bizatugeza iwawe mu ijuru. N'ukuri ngwino ubane natwe, ngwino ugumane natwe, ngwino tuyobore. Erega ntitwabasha guhindura imitima y'abantu, ntitwabasha kubahindura, ndetse abantu benshi bashobora kubyumva bakabifata nk'ibindi bintu, ariko Uwiteka reka ubigire ibidasanzwe mu mitima yabo. Reka ikiruta byose ugabanye umubare w'abarimbuka, ahubwo wongera ababona ubugingo, abantu batinya ibyaha n'ibisa nabyo, abantu babyirinde, abantu bakizwe neza, kandi ikiruta byose bazagira iherezo ryiza ry'abakiranutsi. Ndatuje we ntutuze, ahubwo utunganye byose nk'Imana. Ni mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana isumba byose, nisabye nizeye. Amen.